Fitie mazimiri moyo misa jamani nirangiza azama magara ngeze mwijuru mu rwandiko Paul yandikiye abikorinto kugira ngo tugaragaze ibyiringiro zacu z'umuzuko wabe noneho mu rwandiko Paul yandikiye itorero ry'i Korinto igice cya 15 umurongo wa 35 basoma ahantu harehare imirongo myinshi iri busome kandi ubwo iraba igenda yisobanura irumvikana ariko bamwe bazabaza bati abapfuye bazurwa bate kandi bazaba bafite umubiri iki wamupfuwe icyo biba ntikiba kizima kitabanje gupfa kandi icyo biba ntikiba gifite umubiri kizagira hanyuma ahubwo ubiba akabuto ubwako kenda kabishaka cyangwa akandi kabuto ariko Imana igaha umubiri nk'uko yawukagenewe kandi akabuto kose igaha umubiri wako ukwako inyama zose si zimwe ahubwo iz'abantu ziri ukwazo n'iz'inyamaswa ziri ukwazo iz'ibisiga ziri ukwazo n'iz'ifi ziri ukwazo kandi hariho imibiri yo mu ijuru n'imibiri yo mu isi ariko ubwiza bw'iyo mu ijuru buri ukwabwo n'ubwiza bw'iyo mu isi nabwo buri ukwabwo ubwiza bw'izuba buri ukwabwo n'ubwiza bw'inyenyeri buri ukwabwo kuko inyenyeri imwe itanganya ubwiza n'indi nyenyeri no kuzuka ko bapfuye niko kuri umubiri ubibwa ari uwo kubora ukazazurwa ari uwo kutazabora ubibwa ufite igisuzuguriro ukazazurwa ufite ubwiza ubibwa utagira intege ukazazurwa ufite imbaraga ubibwa ari umubiri w'akavukire ukazazurwa ari umubiri w'umwuka niba hariho umubiri w'akavukire hariho n'umwuka uko niko byanditswe ngo umuntu wa mbere ariwe Adamu yabaye ubugingo buzima nawe Adamu wa nyuma yabaye umwuka utanga ubugingo ariko umwuka si wo ubanza ahubwo umubiri niwe ubanza agaheruka umwuka umuntu wa mbere yaturutse mu butaka ari ubutaka naho umuntu wa kabiri yaturutse mu ijuru kuko aho ubutaka ari niko nawe ubutaka bandi bari kandi nk'uko ijuru ari niko n'ab'ijuru bandi bari kandi kuko twambaye ishusho y'ubutaka niko tuzambara n'ishusho y'ijuru nuko bene data icyo mvuga ni iki yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuragwa ubwami bw'imana kandi ibibora bitabasha kuragwa ibitabora dore mbamena ribanga ntituzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumbya ubwo imanda y'imperuka izavuga imanda izavuga koko abapfuye bazurwe utazongera kubura natwe duhindurwe kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora kandi umubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa ariko umubiri ubora numara kwambikwa kutabora n'uyu upfa ukambikwa kudapfa nibwo hazasohora rya jambo ryanditse ngo urupfu rumizwe no kunesha warupfuwe kunesha kwawe kuri he warupfuwe uruwori rwawe ruri he ibyaha nibyo ruwori rw'urupfu kandi
imbaraga z'icyaha ni amategeko ariko Imana ishimwe iduha kunesha kubw'umwami wacu Yesu Kristo amen amen iri ni ibaruwa kandi ibaruwa nta usoma igice uyisoma yose ukumva interuro yayo yose aha harimo kategori eshanu harimo Pawulo wanditse ibaruwa imbere yiwe arafesinga imbere ye arimo arabona abantu b'uburyo butanu wenda avuge nka bune gusa cyangwa butatu icya mbere harimo abahinzi imbere ye hariyo abahinzi bari bamubajije ngo ese bapfa bagashyingurwa bazazuka abo ni abahinzi bamubajije imbere ye hariho kandi abantu bize antropoloji ni isomo ryigisha imiremere y'abantu antropose ni umuntu noneho abo nabo bari imbere ye barimo bamubaza ngo iyo umuntu apfuye agashyingurwa akajya mu butaka koko azazuka imbere ye hariho abantu bize astrologi astrologi ni les astres cyangwa se ibi ukwezi n'inyenyeri les astres abo nabo bamubajije la meme question uwapfuye agashyingurwa azazuka hariho n'abandi bize filozofi abo bose bari imbere ya Pawulo rero bashakaga kumubwira ngo abereke epreve cyangwa se abereke ibimenyetso bifatika ye kubabwira ibintu byo mu kirere gusa ngo tuzazuka ngo abera bazazuka ibintu bidafite evidensi bidafite ibimenyetso bifatika ntabwo twizera gusa ibyo uri muvuga ayo magambo yawe ahubwo tubwire ibimenyetso bifatika bigaragaza ko abapfuye bazagira gute bazazuka yahereye ku bahinzi arababwira bati muri abahinzi beza kandi mwize agoronomi neza murahinga na kinyamwuga muzi guhinga neza none se urubuto ntimurushyira mu butaka ati cyane imvura iguye cyangwa se itanaguye ntirumera ati rwose none se iyo bimera iyo ugereranije icyo washyize mu butaka ishusho yawe ukagereranya n'ikivuye mu butaka cyameze ubona hari itandukaniro rihari rirahari murizera ko imbuto wayishyira mu butaka ikabora hanyuma ikanazuka ikongera kandi ikamera bati turabyizeye murizera kandi ukiza n'ubundi mubiri mutabibubanye bati turabyizeye niko haleluya no kuzuka ko bapfuye umubiri tuwushyira mu butaka ukabora ari umubiri ubora ariko bazuka ukazuka n'undi mubiri utari uwo kubona bivuga ngo pasiteri wari urwaye wari umaze gushyira intege unanutse cyane umubiri udakomeye tugiye kurambika umubiri we nuza kuzuka n'uru rutare n'iyi sima turi bushyireho na beto turi bushyireho yesi azahagarara mu kirere gusa aramburure igwi n'impande y'amarayika ukomeye haleluya bibiriya n'abapfuye bagire gute bazuke n'iyi beto izibwiriza umurekuru haleluya uyu yakoreye imana asinziranye imbaraga yari yamweye igaburogeye yabwirije ubutumwa bwiza bibiri navuga ngo ni uko ngo murye uyu mutsima nk'umuye umutsima ngakarya ngakanywa n'aya maraso ngo ni ukuri yesu wavuze yaravuze ngo ni ukuri kandi yararahe ngo ni ukuri ngo ni ukuri ngo ni ukuri ni ukuri ndimo ndabisubira ngo ni ukuri nzamuzura ku munsi umuntu wari igaburogera azazuka ntiyarwe igaburogera maze ahere muri byo kubera imbaraga asinziranye azazuka ku munsi w'imbere haleluya itsinda rya kabiri ni itsinda rya astrologie reka mvuge inyenyeri azazuka n'ubwiza icya kabiri ngubibwa ari umubiri wo kubora nyine ubu mu minsi mike nubwo tumukunda muzehe wacu
tumukunda cyane ariko mu byukuri hageze ikintu gituma tutamushyingura bikaba ngombwa ko tumusubiranayo tuzakwemera nahisemo nazunguza umutwereri urashaka ko dushyinguranye namwe mwese ni uko guri nta muntu wakwemera kumusubiranayo ntawe uratinyuka no kubana nawe mu nzu ni umubiri wo kubora kuko ni umubiri nyine urefemeye ariko biriya yavuze ngo nazuka azongera kandi kuzukana uyu mubiri azazukana umubiri utari uwo kubora kandi azaba ari umubiri w'ubwiza bibiriya yavuze yesu umunsi azuka umunsi yesu azuka bibiriya ivuga ngo yanyuraga no mu rukuta urukuta inkuta babaga bubatse ngo akazinyuramo agaseruka mu iteranye bakababwira ngo amahoro y'imana ngo abe muri ngo bajya kumufata bakabura hanyuze bakongera kandi bakamubona atungutse muri byo bakongera bakamubona atungutse izihe bakabona atungutse kigali bakabona atungutse nyamasheke ako kanya nuko yahora agenda afite umubiri w'ubwe udafite ikintu cya windi nta ndwara yawufata kandi nta n'ikintu nta mbogamizi nini uwo niwe mubiri tuzazukana azaba ari umubiri w'ubwiza udafite ikintu cya wimira icyo ari cyo cyose aramubwira ngo azaba ari umubiri kandi umubiri ngo w'imbaraga uyu rero bibiriya yavuze ngo niba mwizere ibyo ngibyo bene data namwe mwizere ibyo ngibyo pasiteri tugiye kumurambika hano kimwe n'abandi bashumba benshi bari aha n'abakirisitu benshi bari aha n'ababyeyi bari aha ngaha n'abariya bamurezi muri mu muraro n'abanyiramuntu mubona n'abariya n'abamukamusore n'abariya n'abamariya n'abariya dore n'ejeneri dukunda n'abari hariya n'abandi bose abapfuye bizeye umunsi umwe tuzabona muganga bazazukana umubiri w'ubwiza kandi bazukane imbaraga imana iduha umugisha kandi biranze n'imana ishimwe biduha kunesha ubwo bw'umwami wacu yesu kirisitu tugiye kwatura ibyiringiro rero byo kuzuka paul yaravuze ngo narwanye intambara nziza narize ibyo kwizera narabikomeje ndabirinda igisigaye mbika ibikamba ry'ubugingo iby'umucamanza utabera n'isi yaba abacamanza bamwe babera n'abandi batabera hari abacamanza b'ukuri bahagarara ku ngingo rwose bakazihagara hari n'abandi nabo barya ruswa b'abacamanza ariko dufite umucamanza utabera uzi umurimo wacu wa buri munsi ibyo twakoze bya buri munsi uzaduha ingororano biriya yavuze ngo igisigaye mbika ibikamba ry'ubugingo pasiteri genda neza mukozi w'imana tugusezeye igihe cyawe wagikoresheje neza no mu burwayi bwawe twakubonye mayange uhaguruka ugatura mu ndege nkeya zawe kandi usize umuryango uhuka usange n'abera bose abakubanjirije haba abamisiyoneri n'abandi bapasiteri mwakora tuzagusanga mu muryango imana iduhe umugisha amen amen urancishe mu nzira yo gukoresha Oh,
ni Yesu. Amen. Muririmbye aravuze ngo ntidutumirwa n'urupfu. Yego. Tuzimukane ibyishimo. Ariko ahubwo nagiye mba kuba mu itsinda ryabo baririmbye bayo byo ndirimbo. Ntabwo nari kuririmba gutyo. Urupfu ntirwadutumira. Ahubwo ntidutumirwa n'ubugingo. Urupfu rurica ariko ubugingo buradutumira. Amen. Wenda nari kuvuga ngo ntidutumirwa n'ubugingo. Tuzimukane ibyishimo. Ngo kuko ibyo twiringiye byose. Azaba umunezero n'ibyishimo bihoraho. Ya muzanire indabo muri uteka kabuwate karimo indabo sinzi ahangaha nzazuka uri umubiri w'umwuka ubuyo bw'akandi uri umubiri wo kubora nzazuka uri umubiri wo kutabora ubuyo bw'uri umubiri w'igisuzuguriro nzazuka uri umubiri w'ubwiza ubuyo bw'uri umubiri udafite intege uzazuka uri umubiri w'imbaraga imiruho n'imihati aheza n'imiruho amen. Yeah.
Jesus.